Murakoze kutwihanganira kandi no kuza kutwakira ariko mwaranakoze imirimo twabonye mukora yo guhindura ubuzima bwanyu turabashimira rero ko ibyo tubakangurira n'ibyo tubasaba gukora mubyihutira mukabishyira mu bikorwa ariko biragaragara ko n'ubuzima bwanyu ariko buhinduka buba bwiza kandi biranabagaragaraho murakeye ariko nagira ngo ntangirireho mbagezeho abashyitsi b'imena bagendereye igihugu cyacu kandi babonye n'umwanya nubwo hari hakubiyemo ibintu byinshi ariko bakabonera umwanya wo kuza kubaramutsa no kwifatanya namwe mu byo mugeraho mu byo mukora baje kwifuriza neza gufatanya namwe no kubasura perezida w'igihugu cy'igituranyi cy'inshuti cy'abavandimwe cya Uganda perezida Yoweri Kaguta Museveni amaze iminsi agendereye igihugu cyacu yafashe umwanya uhagije ajya mu bice by'igihugu cyacu bitandukanye ahura n'abantu benshi batandukanye ndetse twagiye no mu muganda ejo yatanze inkunga aho twagiye mu muganda nta mushyitsi rero waruta umushyitsi nk'uwo wifatanya namwe muri buri byose nagira ngo rero ndaza kumuha umwanya abaramutse yaje kandi aherekejwe mbere na mbere ku isonga umuryango we umuntu waje kubasura ndetse akaza n'umuryango we azanye na madamu we honorable Janet Museveni minisita kandi wa Karamoja muri Uganda nawe akaba bazanye ndetse n'abandi mu muryango we ariko hari n'izindi nzego n'abakuriye izindi nzego zo mu gihugu cya Uganda nabo baje bamuherekeje kandi bagize imirimo myiza bakorana na bagenzi babo bo mu gihugu cyacu abandi ba minisitiri bo muri Uganda bari hano nabo bamaze iminsi bahura na bagenzi babo biga uko bafatanya uko babana mu majyambere twese twifuza n'ukuntu baterana inkunga kugira ngo tuyagereho vuba ibi rero ndumva ari amahirwe menshi cyane twagize kugira ngo badusura kandi nk'uko bisanzwe nk'uko dusanzwe tubyumvikanaho ntabwo tujya dupfusha amahirwe ubusa tuyubakiraho tukihuta siko bigenda twihuta tugatera intambwe
amajyambere yacu ariko tukaba twiteguye no gufatanya n'abadutera inkunga nabo mu bindi dushobora icyangombwa ababanyi abaturanyi abavandimwe iteka baterana inkunga bafatanya ibyiza kabisangira ndetse n'ibibazo byaba bihari bagafatanya kugira ngo babikemure ariko hano rero nakwishimira ko mwavuze ko kandi biragaragara ko inzira yanyu ari ibisubizo atari ibibazo bityo rero ntatinze reka mbasabire umushyitsi wacu mukuru twazanye nawe n'aba baramutse murakoze mugire ubuzima bwiza